Ibibazo by'uyu muryango fasha mushiki wanjye yirirwa akubitwa n'umugabo, ariko aho nzamufate ni njye nawe. Umva, ibintu yigeze ajya gukubita sister wanjye, ni njye nawe, ako ndamujyana mu bapfumu, ni njye nawe uretse. Ubusamore by'Imana yanjye, kuko Mana yanjye ngira iki koko? Mana, kuki wandemye kugira ngo mbeho gutya? Ndebamo nimero za sister wanjye, mbanze mupangishe biriya bintu by'abapfumu, yumve niba atari byo muhamagare. We. Ngo abapfumu sikereka ibyo bintu bikanganye, ntabwo nabituma. Umva ko narushye, ntabwo nabijyamo ibyo bintu, ntabyo najyamo pe. Byamaze niba ari byiza pe. Umva, nta wacu wapfuye umva ajya gupfumagura usibye wowe. Ubundi mu rugo nta wundi muntu wajya gupfumagura. Nyine wowe ngwino, ntabwo tubivuganire mu rugo. Ibi ni ibintu byo kuvugana kuri telefone. Umva, narebe, reka nze duhure. Sasa sister, umva, ngiye kukwereka umupfumu baguha uburozi ku buryo uriya mugabo wawe arahita nubwo yakongera kugukozaho urwara habe na Nta nubwo nazongera kunkoza. Dore ibikomere, inkoni Imana zaranyishe, ngandebe. Ese ko mbona wirutse, ubaye iki? Urusaku numvishe hano hantu, ntabwo nahajya we. Ndi kunywa amagi, ndi kunywa. Ni twebwe ye. Karibu, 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 mukomeze muze. Wowe wicaye aho ngaho. Bana banjye, mushaka iki? Dushaka umuti utuma umuntu akunda. Akunda? Eh. Ufite angahe, mwana wanjye? Ubwo se wowe urashaka ngaho? Murazana 2,000,000 kandi ndashaka n'inkoko y'ibara rimwe. Nose ubwo ngubwo tukuzaniye ibaba ry'ibara rimwe risa umukara, ntabwo wabyemera? Keretse ribaye umweru umweru. Twabona umukara. Umukara. Eh. Shirwa akazi aragukunda. Eh. Akagukunda neza, keya zose kuzaza arazigukorera. None mugende murizane, muzane 2,000,000. Alo? Ngoma nari ngiye kwicuza cya gipfumu nyine kibeshya nyine cyakodesheje wese yo mu ruganda bari baradusenye. Icumi byanjye ntabwo cyabirya. Kanze man, rurani n'urutubuzi wowe ntuzarujyeho. Ntari. Umva kandi amafaranga yanjye reka arife. None se amafaranga yawe nenda kuyabona? Ziki nawe simera ahora man ambwira ngo nzane ibiceri byayo man. Ibiceri byiwe se? None nakurangiye umwuga wo kuba umupfumu, ariko asi ibiceri umaze gukuramo biri he warugogi? Man, nzaguha man. Boss, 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 hari abantu bagiye kuma 2,000,000, ndaje mpita mwishyura 100,000 twonyine. Ufite ifoto yabo se? Iyi foto yabo ndayifite. Nyereka turebe. Reka nze nyikwereke. Man, munyereka umwana uwo mugore. Ni uyu mugore ureba aha ngaha, ashaka umuti wo kwica umugabo we. Umugabo we? Kumva umugore wanjye arashaka kundogesha ngo mpfe. Uwo mugore ubonye umuzi se? Uriya mugore ni umugome, arambwiye ngo agiye kwiba umugabo we 2,000,000 ngo yikomereze yigendere. Rero sinzi impamvu. Ngo 2,000,000?